Umva ko zihiye ariko ubundi warasaze. Inyama isimbukiye mu kanwa ariko mabuja nushaka nk'atameza abiri. Byose nibyo mu nyanja ari bikeri ari sambaza. Nesa ngusaba gacha kanu ngiye. Nashaka gufasha aba baturanye nge nenge kubabaza ibyo twabaye byaba bihari yego kandi reka twatumaze igihe tutarya eh asigaye umunsi umwe ejo sinzi uko bizagenda n'iby'uyu munsi gusa nakuntu wakwihangana kuko hari abandi babaye cyane hariya turiko twabafasha nge ngaza kubareba ejo nshaka ibi ngibi mbonye harimo n'utuntu turyose eh numvaga na nanyo byaranshimishije cyane kuba nageze muri urugo rwanyu hano ndi haji ni babandi bajya bafatanga imfashano dufasha abisilamu n'abatarabisilamu kama nakubali kwa kuingia dini neza kuwa ni vizuri sana ndio se gatanamba umusilamu toka shitani byo sinabishobora ariko mabuje waretse tukinjira dini ubu ntago tumaze kurya umuce waretse tukinjira dini bakadufasha ku ngukumana njye nduvuga ibintu ntabyishobora rwose byo kubera umusilamu si ibyo bintu nabishobora we uwo yaka ibyo bintu wabishobora njye ndi kumva no twakwinjira idini mabuja tukarya muri ikoro n'inzara imeze nabi twakwinjira idini umuntu ntabwo inzara yenda kudutsinda waretse njye nkamagara reka maze ngwinjira idini nta kibazo cyari madame aza kwigisha si ibyo byiza eh nibyo nashakaga ako muzajya muduha umuceri buri munsi nago tubagwa buri munsi nzajya nzengeza ngo umuceri buri cyumweru zanguzanira ibiryo kubira icyo muzana ibiryo kandi n'ingira idini ari n'imana zagwa n'ibindi babuje emere umuntu ajya rya kumucira inzara ni yari twiciye hagira yagiye amine ryari ngo zara dutume tujye kurya umuce irayi yakura yiti ngo bateka nakaboga Nyinjize rwose muze mu nyinjize nawe urayi ngo bateka nakanyamasha kandi namire ndya kaboga urebe ukuntu ndabyibuye cyumweru kimwe ndabyemeye urabyemeye kuva none uyu muhungu agiye kuba mwana wanjye agiye kwinjira idini agiye kuba muhungu wanjye ni tayari rwose ngiye kumuzanira ikanzo nanjye mu nzu ntiyamye muzanire n'ingofero kandi urebe urahita mumubera cyane nura kurya imbere ngiye muhaje imbere we neza cyane meze neza kabisa ahubwo mugiye mu byo kubizana rwose nanjye mugure nibyo nibyo Rubachi, salama salama. Kuvarika tu makuru imitsi. Oya, kuvarika ruru musiramu. Se twarabura we kubera coronavirus. Wabaye musiramu wowe wabaye ubundi umushe kuva corona yatangira. Nahise nibera umusiramu bumeze neza umuce. Ikintu mbonye kandi mise nitaho. Uburyo ikintu cyatumye ubu musiramu. Ura wararebye ubona binjiye mu bihe by'igifungo urangira vuga tuga abasiramu batangiye gufunga reka nito mu musiramu kugira ngo mbye mbona uburyo njya kuvumbaga bapi nge nako ninji idini kubera ipirawo mani n'umutima wanjye imana yarampamagara avuga ati yaka ugomba kuba umusiramu ubu ku buryo kwicupa utagisomaho curutse nk'inzoga wowe mani ama rufaci shawari sinzoga izi nzoga izi ngizi ni haramu mu bisiramu birabujijwe mani bwene n'umwe nako napima ngiwe nsuka inzoga zazihorera inzoga ni haramu wakora katyaye umva nzazivunagura rubakira cyangwa inzoga ariko rubaki inzoga ubundi zimera gute mani wabaye umwisilamu nkakwinjiza idini byihorera ntabwo ngiye ikintu cyankura ku nzoga wapi ariko ubundi ruvashi zizana numva ukuntu inzoga zimera wumva ukuntu inzoga zimera kandi warazivuyeho we nta bisilamu bari hafi hano ntabwo barabimenya sanasomusha arizisomera aho nta muntu urabiza abisilamu bambonye banyirukana mu gihe urumva ukuntu kamera yabushishwe mu bisilamu wumva ukuntu ushaka ahita akamanuka mu ntuza neza neza urakumva uri kukumva ongera usomeho rimwe gira vuba vuba unsubize icupa ryawe ava dutuma abisilamu bambona banyirukana mu mudini kandi urabona irayiti tuzarya umuceri n'inyama nanjye nzaguha
urumva ikintu kabobeza umuhogo ngaho mitupa ryanjye nyine aho genda nyine ubwo so si usogojeje ari kusharuva cisha chansomere imwe sha nubwo naziritse shikano ngire nsomere imwe sha oye genda mana nko kubisaba akantu kagapafu nako ngaho bagenda nubundi abasiramu bakubona ubwo subwo urajya gusangira nabifutaye ubu mukanyu urajya kuvumba ahantu babwende wafunze ngiye nuza kura idira ngo nzagwa ku muceri n'inyama sha ubusuzi gusari nsomere imwe sha ubuzi gusari wa barakatu wa bismillah wa biraramina warahe ntakibari ndano bumenya mitwe bwawe ya nawe uze tukuzi ndino ah cyo cyo kuzuza kuzusangira kanyama ari mugoro waba sawa sawa thanks sir eh thanks sir shikamo dal eh marhaba muraho tu afana na koleza kiswahili ndo mwinjira ingia tu subira niko na subiri kwanza vipi habari ya siku ni sawa eh wazimu huko eh habari ya ramadhani vipi ni sawa eh na nje kubareba ko mwinje dini na wunye dini meze gute eh ni byiza umutse nzi gusenga nzi no gusoma wa barakatu wa bismillah muramtseho hako suruta uvuye nandi hano hafi gusima buje nago nagiye kure nandi hano hafi bugufi nandi uganira n'abaturanyi ndabonye kune wese umushehe nawe saa kabisa na shuru kabisa maze kubona ni saa kabisa biramubereye kuba mu Islamu tukwa vraiment na fry sana wanyigije idini vraiment saa kabisa idini ryarani ryuheye ubundi imbere y'Imana ubona sari kabisa ubona sari shi nakunda sari kabisa ewe senga kira siku buri munsi rwose ni byiza kabisa sana kome macha pumbe na kwa vizuri sana kwa mtu mzuri eh zogana zivuyeho burundu sinzana zisubiraho na pumbe ni haramu ni haramu nagariza cyo kwinzogana baguseka bagusuzugura bisi yose nagariza kabisa nago nzongera kunywa haramu rwose nazo nzongera kunywa dada makuri dini ni sawa moya myeze neza eh madamo we ntako atagize ranyigishije amaze kubimenya murakubira kubireye cyane ko bisira kubireye cyane bigombara amajipo wambara ikigo baguseka abantu ni saka biso nakumbimeze na umeze kimwe na mama wawe Subin Mariam niyo kabisa naho rasita abwo nashaka kubwira ko tuzimukejo mu rugo baduhamagaye kuba ku bintu bya corona nyine urumva ko bavuze ngo bafunguye imihanda batubwira ngo tujye mu rugo kuguma n'ishuri inzu rero numvishe bingora ndavuga reka nigira iwacu ako humura nzagumeza mbu umusilamu uzakomeza mu musilamu pe sasa kwa nini unatupokesa kwa nyumbani vipi sina swala icyo gusenga kirageze tu nago nago twasenga masaha masaha arageze yo gusenga sinakubye ko tumba gusenga gatanu ku munsi nari maze gusari none amaze gusari mashallah nyagasana kongera kabisa mashallah amine amine aje nyine fresh sana vraiment dindi na frahisha sana antuka vraiment igisigaye nukubya kura muceri witwa irayidi bamuceri na kanyama rwose ngura ryoha none ararya mashallah nishimye cyane kazi ko bwisaba no kuvuga mashallah inshallah kuvuga imana nibishaka ntuzabe abandi bavuga bya Yesu gurutya bya gurutyoya sawa nanje ndabona amase yo gusari arageze uzi gukereza isengesho nagari byiza cyane ari eh aya salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ora kwazi cyane ahaji wa barakatuh abiraramina ndagapfura kumusha yakuvuye mabuje narindi hano hafi nukuri ku imana hacya mungu uburi kureba gute hacya mungu wa barakatuh bismillah meze bien ku tre bien uko ndi kuvura ikunuka inzoga yaka mabuje ni zina ry'Imana ni rikwa pakaribu wa barakatu wa biraramina warahe ntakibari akibyo byarabuvuga nibwo ku cyubundo byigishijwe nande mabuje rero ntanubwo nyitwa yaka nitwa sultani wa barakatu wa bismillah wa biraramina warahe ntakibari uvuye wundi ko ndikuvura ikunuka inzoga yaka ubu ni hanwe inzoga uri mu gisibo wewe ni kuri kwimana mabuje misi yakunya pombe siweza tagukunya pombe ubu ntabwo inzoga zikunuka ho n'umushenge nangwe inzoga none turi no mugisi nyine izo nzoga ziturutse zikunukaho aka ntago nangwe inzoga mu gisibo ntibishobora kurambira izo nzoga zikunukaho zivuye wenda ni umube wa kera izo nangwe kera korona itarasa ndamutse menye kunywa inzoga
ugakora icyaha cyo kunywa noneho inzoga mu prison wambaye iyo myenda ni izina ry'Imana umbabaje cyane niho wanyinjijemo ngo tube abasilamu ubu urumva bitaryoshye kubaho muri ubu buzima biryoshye ahubwo idini ry'abisilamu ntabwo nzarivamo hacya mu wa barakatu wa bismillah ndagapfira umwanga mina kwambiye wa barakatu wa bismillah sinzava mu bisilamu siwezi gutoka umuceri noneho kurayidi muceri na nyamasha serious no cyane cyane cyarabundi ndakikwigishije kandi umushehe no namaze kuba mu islam ukomeye muri iki gihe ye cyemana icyo korohereza yise ubu ndi imbere y'Imana ndi kumwe na umaze gusari ye maze gusari wa mukanya ndongera guko ramura muri bibiye by'igisibo no gusenga icuro nyinshi turi imbere y'Imana sesa ngaho ngo uteke ufitanye okay kanze ntekimabusha thank you very much. Allo? Allo? Yes bro, umva. Za gahunda rero zaciyemo. Urumva ikintu nshaka? Urumva ndashaka yuko tubonana na wa muntu kuko amafaranga yabonetse, amafaranga yose nayabonye. Ariko twe twavuganye mbira yuko ziri gahunda zose zo kujya hanze ibyangombwa byabonetse biri tayari bamuhaye amezi abiri, sibyo? Ako sinshaka yuko mujomba bimenya. Amafaranga nge nayabonye nayawe nayakuboneye igice uvuga ndi tuzayamwongera ari uko tubonye diru zigiye gucamo yego ibintu byose ndaza gufataho bikeya ndadafata bikeya byo kuzamukana turaba tubana n'ura mutipe turajya kuba muri geto iwe ahatuye twe duhunze uyu musaza kabisa nyine turajya kuba iwe muri geta hatuye ayo mezi atandatu tube tubana nawe nawe tudiringira ubwo nyine urabyumva nawe ukuntu gahunda zigomba kuba zimeze sawa rero ubwo turaza kuvugana padaya reka nshakisha uburyo mfata tutuntu sawa bro kandi akazi keza kuraje bro oh. Prezida mba Jafar arambwiye ngo ugire vuba ngo umujyane ngo mujye kwisiramuza bansiramure njyewe nyine ngo usiramuze uri umusiramu se mfite gatoya noneho niba kato ubwo ndasigara niki kandi uzi ko abakobwa benshi bakunda runini nonese gato hari ikintu kinini bakataho ko bakata akantu gato k'umwanda bakakajugunya nonese ko ababyeyi bacu batubyaye papa yari asiramu umuntu w'umugabo ngarangu gutyo ugifite igifirimbara cyabaho ndurebe muzee wanjye rero ufite runini kandi rwabye rukura akazi terebye nose ubwo ufite igifirimbi ugomba ntaso rufite ahubwo se nda kuba muzakwemera nzaba mu isilamu ariko ibyo kunkata umubiri Imana yamaye jamais de la vie bara ntabwo bari bazi bigezweho kandi iyo wisilamuje bavuga ko binarinda indwara zimwe na zimwe yabiri y'umuzungu nangwa y'umwirabura zose ni zimwe zinaryoha kimwe ndabikubwenge we cyangwa isamba mana yange dore niki dore wa musore n'uyu nguyu n'uyu mundebera ariko wa mugore urampa amafaranga oya reka tujye tuvugana murampa amafaranga yange mwebwe mwabuye igisambo ibisambo nabishatse muri Kigali mabibura ndabateza police muri ibisambo ako wagure ku munwa munini wa mugore ubuye umbwe wowe nagusekura sibyo wowe nagusekura n'amafaranga amafaranga yange mwananyibye unkubita reka ntibibaho ngenda bashyikiriza ubuyobozi ubuyobozi n'ubwo baragukirana ntika nimba ari muri bya bisambo byagutwara n'icyo gisambo ntago naberwa umuntu wanyibye sinaberwa umuntu wanyibye ntago dukika nimba ari amafaranga yamashe oya munya tagaje urabdo amafaranga yawe yakoze n'amayoga Muhammad, I want to cheer. Would I gen do Jahari? Kubito, it is.